nzanya andi mayeri rero satani ari gukoresha turashaka kugenda tureba icyambere impaka amatiku icyurirana kudashyigikirana kwandagazanya bigaragara mu gice cy'abiyitiriye izina ry'Imana ongeraho ngo abakozi b'Imana cyangwa abakozi b'Imana social media bikomoka ku ki ni iyihe impamvu irizana gutikurana kuzenguruka amateleviziyo mwasubiza uwavugiye muri A undi akajya muri B kumusubiza bitiriwe izina ry'Imana turaza kureba si kuko abantu n'abakozi b'Imana yego cyangwa bari kwangiza izina yego niba ari n'abakozi b'Imana turaza kureba kuko ibikoresho byose byo mu nzu y'Imana siko ari iby'umumaro mu kumwa cyo kora byaba umumaro wibuka ko hari abantu Imana ikoresha ariko batazagororera yego ubu si ibikora noneho inda rero muri aba bakozi b'Imana urabona barazenguruka kuri X kuri B kuri C kuri H bamwe bakiyemerera ko babahaye amafaranga ibiguzi byo kugira ngo basebye natangiye kubibona wabitangiye kubibona ku mateleviziyo bahaye batugize gutya twe turi mu kazi yanda misiyo yo gusebya umuntu mugenzi wawe yari kwiye kwambarwa na pasiteri aha rero niho nagarutse aba bantu ntabwo bahamagawe n'ishobora byose ibahamagara ni nayo igomba kuba yoboza umwuka wera w'Imana none uyu mwuka wera w'Imana barawudeviye kandi niyo bashyize imbere niyo iri kubayobora kandi ngo umwuka w'Imana atari abantu bigira ibyigenge noneho iyinda iri kubuyobora abitwa abakozi b'Imana kujya kuvuga ibi no gukora ibi igahuza n'abantu bafite inda y'abantu bakoresha ibitangazamakuru bya YouTube bya social media dukubita urusyo tutaretse n'ingasi kandi ibi ngewe bibaye mu mwanya wa social media za sekira zitavuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nta kibazo bari mu kazi bari muri domaine kuko barenze gato itangazamakuru riba ricunze icyo bita inkuru yego mu itangazamakuru icyo bita inkuru ni kidasanzwe yego kuba twaje mu rusengero guterana bagacuranga bakaririmba bakabwiriza neza abantu bakihana nta nkuru birimo ahubwo inkuru ni ukubona inzoka itambutse kuri altare pastor ubwiriza yego ni ukubona pastor pantari iguye voilà niyo nkuru niyo pointing ni kidasanzwe ushobora guhitira rugaruka inyuma umunyamakuru wa gospel wa gikirisitu abeshwaho n'inkuru unosha ku kintu gikomeye niyo mpamvu mva mise nkunganira ukumva bagafata biravuga ntugafate ibiryo by'abana b'Imana ngo mubizijugunye ubivuze mu Kinyarwanda cyitwa kiki ntugafate ibyo kurya by'abana b'Imana ngo mubizijugunye kwibintu Imana yaguhaye yagize uti yaguhaye byari bigenewe abana b'Imana bajya kwigaburo bajya kwigaburo sha bitunganije bigejeje none ufashe n'ibitarebereye ufashe n'abantu icyakabiri ngo ninge dufite igice cy'abantu benshi bahindukiye ariko ntibahinduka ikintu uvuze kirakomeye abantu barahindukiye bahindutse uri kumva icyo kintu nacyumvisha cyane do narindi kureba hariya none ariko ibitekerezo ikintu narebaga hariya kiri hano ikintu narebaga hariya kirahari dufite se kucokoje we tugenda ahubwo dufite abantu birirwa hano kuri social media bagatanga ubuhamya ukumva biraryoshye we bigize ute biraryoshye njyewe narushyo nararaga muri ruhurura nambaraga ibicikaguritse kumva neza nari bobo ari umusambanyi
nari umusaba yakarahabutaka naryamanye n'abagabo 100 nubwo wamwitegereza muri ubwo buhamya ugasanga ikintu yakoze ni uguhindura isetera yabikoreraga gusa niko kari doke yavuye mu migina niko ajya mu kiyovu nta gisambanira mu migina ariko afite urusengero yirirwa asambanya abakobwa b'itorero afite urusengero abamaririmbamo acurangamo ayoboye korali yirirwa asambanya abamama pasiteri b'abandi nuko bakoze geste yo guhindukira ariko ntibigeze arahinduka ibyo bakoraga bakomeje kubikora ahubwo babikorera mu wundi mu bahinduye niba ari iterambere bagutse mu byo bakoraga ni location biyorosa uruhu rw'intama kugira ngo dukomeze tubone ko ari intama ngenzi zacu cyangwa zabo urumva ku buryo niyo umubonye atera ikorasi abwiriza aririmba ubona biryoshye kumba ari kubwiriza ari umugore mwiza waciye mu rusengero twe tukagenda ari kuvuga Yesu sha kumbe hari umuntu ari gutuma icyanditswe cye ari gutuma umuryo wa kugezaho hantu ari gutuma indirimbo kugezaho hantu yibutse umuramyi mu rusengero rumwe wigeze guhagarara ari worship ari bumare nk'iminota 40 ku ruhimbi wari kuririmba wari waje ashaka ubugingo ahashatse ubugingo niyo butakarije kandi yarari kumwe n'iki n'umushumba muki wita ko agiye mushumba ugiye kumuhuza na Kristo yego nanareba dusigaye arahava nawe dusigaye twarahindutse ibiraro dusigaye twarahindutse barriere imipaka ibuza abantu kwinjira ku Mana kubera kutabirira imbuto no mu bwihisho no mu bwihisho wibuka ko ahantu musanze ni babiri bonyine yaje amugiriye icyizere aje afite agahinda n'intimba kavuga ati ro madame ataho umupira warengeye ngurengure ni urengure ati jyamo gukore deliverance gukore iyo mivumo utaha amahoro cyangwa kanamureka akamwiyorobekaho akagenda agasigarana nimero ye ejo bundi nawe agatangira kumugenderera kugeza ubwo nabo mugushire muri niyo mpamvu kamvuga ibi bintu nubwo ntari umushumba ntabwo abantu bose arabo kwaturirwa nta n'abashumba bose imbobo ntabwo bavuga ngo zavuye ku muhanda zarahinduye iseta gusa muzigweho nkuko zacakiriraga abana muri ruhura namwe zibacakirire kuri altari we bacunga sana chunga sana ntabwo abantu bose arabo kujya imbere nsengera kubitaho ibiganza ari ibiganza byaraye mu nzoga ibindi byaraye mu mabere y'abagore ati pasiteri mushumba dikubitaho mwari ikiganza gishyushye akagishyiraho kino gishyushye koko urumva kikakubera umuriro utazima imyaku yose yakuye muri bobyoro no muri za korodoro n'ibiki byose akabikurunda ati mwana wanjye urabohotse utahanye imigozi ahubwo yadanje aho ugakorera wagera ubwira ugasanga abantu babwira ngo nimupfukame ngo turambike ibiganza muramenye ibyo biganza ntuzi ibiganza byose si byo kwizera ibiganza byose si byo kwizera kandi imbaraga zo kwizera ziraremereye zigukorera ikintu gikomeye buri hari ikintu utazi inshuti bakunze mwese mugana kukiganiro bitandukanye tubagezaho buri munsi uko bwije n'uko bukeye turabasuhuje cyane kandi tubifurije umugisha w'Imana kuba mushishikarira kureba video zacu mukadukurikira mukareba ibiganiro dukora no kuri bitwereka ko muzirikana ibyo tubana ibyo tubagenera bamwe bazimba gusa bakaduha comment abandi bakazitanga kuri YouTube ku kiganiro tuba twakoze mwese Imana idakiranirwa ngo bagire umurimo namwe ujye yibuka umwanya wanyu mufata muri ibiganiro byacu Jorepona Dobikemu du umunyamakuru wa gospel cyangwa se itangazamakuru y'iyobokamana mu gice cy'iyobokamana rero abarimo amakuru menshi atandukanye abarimo amakuru meza abarimo amakuru y'ibyigenza bigira nabi abarimo nyine ni gospel na Yesu yahuye nabyo ugajya kubitana n'umwuka w'abafarisayo ugasanga byabaye ikibazo gikomeye cyane ariko gatunga
abantu nubwo bicaye mu rusengero ufite attention uti mujye mubirinda tumushobora kumva ibyo bavuga ariko ntimukagire mureba ibyo mukora. Rero igice cy'iyobokamana ni englobe, ni ikintu kinini cyane kibamo ibintu byiza ndetse n'ibindi. Rimwe na rimwe hari igihe turobanura tuje kuvuga ibyiza mu nzu y'Imana ariko tugatunga n'urutoki n'ibibi. Ariko usanga abantu batugaruka badutunga intoki, ibyo bintu muba murimo ni ibiki, ibyo bintu muba muvuga ni ngombwa ko tubivuga kugira ngo abatazi ko biriho byaje byadutse babimenye kugira ngo dutange imbuzi. Rero itangazamakuru ni intwaro yamikoresha no kuva kera, na Pawulo yarabikoresheje. Yajyaga yandika akandikira nk'Abakorinto, akafata ibaruwa ati nshyirira Filipo, nshyirira Timoteyo ati ndagungura kuri ibi. Itangazamakuru ryatangiye kera, ntabwo ari iby'ubu gusa, ni uko ubu ngubu byajemo tekinoloji ihambaye kurusha iyo ba Pawulo bajyaga bakoresha. Rero turi kuri Evangeliser Le Monde TV, ngize umugisha ukomeye. Ntabwo ndi njyenyine muri iki kiganiro nk'uko mubibona, ndi kumwe n'umukozi w'Imana nawe ufite ikibazo shumbye. Rego mwahindutse abashumba, ni ugushumbiza tutareba, ni ugushumbiza itagaragara. Byose ni ibintu tuza kugenda tureba. Amakuru ndashima ndakwakira mu izina rya Yesu. Uyumve ikaze. Wambaye neza. Wambaye neza nk'abashumba. Uyu munsi none dushaka gushomba n'izo tureba, n'izo tubona zigaragara. N'abapasiteri bari kutureba baturukirita baduha imirimo turabona yobora iriya paruwasi cyangwa ururembo, ariko najya bishobora, najya nashiduka nabwiye abakristo mu gitsure cyinshi cyane, ukaba Mikayi cyangwa ubundi nuko nuko muri iyi generasiyo tutemerewe gukora nka ba Feniyasi. Ariko mbona hayakwiye abantu bameze nka Feniyasi ngo yigeze asanga abantu bari gusambazira mu ihema cyangwa ahera y'Imana, afata icumu uzi ariko rero buriya abantu bamwe bagira ishyaka ngo afata icumu bakubita ituruka mu mugongo rimanukira mu wundi mugongo w'undi bari baryamye ku butaka, urahinguranya. hano kansekeje ngo ijuru rimwe nka Felicitation muri aka gace uyu mudugudu nyine ati uyu mwaka niwo ngoriye akantu mu bantu bose niwo ubashije kumva rwose mu bantu bari hano ati nyine uratunguranya ati niwo ngoriye akantu nyine muva kamaze kumutera urumva ko niba bana biteye toke ikigikira abanyeshyaka ibana Felicitation buriya rero tugiye kurwanya ishyaka ry'umurimo w'Imana muri iki kigo. Yego hajya wibwiye abantu nitwa Daniel Sevenson, ngenda avuga cyane aza kwihangana, nta kibazo nanjye ndibwira ko nawe ntuboroshye. Yego nitwa Daniel Sevenson, zakamugara kumbangamira mu mufuka na Evangeliser Le Monde TV. Nyuma twishimiye kubana namwe mwese kuko yatangije ikiganiro, tugiye kuganira ibyubaka ubwami bw'Imana. Yes, ni Daniel amaze kubibwira ku Mpumuro TV, niko ku Mpumuro se uyu munsi turabona ibiduhumuriza ko abantu bakeneye ihumure mu ntangiriro y'umwaka wa 2023. Impumuro ibwiriza butumwa ryiza ribere impumuro. Yes, turaza kuba dufite ishyaka ryinshi nk'ibya ba Feniyasi muri iki kiganiro, kandi ntihagiremo ibicumu rifata, aze kwihangana rwose. Yego turabimuteguje, ni umuti ntabwo turi buvuge mu izina ariko ucumura, ni umuti tugiye gutanga ariko uvura. Yego kandi umuti uvura urasharira, umuti buryo ukora ikintu gikomeye urasharira. So turarwana na Feniyasi ariko ntabwo turwana nka Uzi. Yego Uzi uramuzi, twagiye kuramira isanduku. Uzi we rwose yari yagize icyifuzo n'igitekerezo cyiza ariko asanga si we, asanga si we wari ukwiye kuba bikora. Ati hafi iyo sanduku ntigwe hasi, ati Imana tabara, ati
tuturengereye baba we Imana ati oya nta muntu ujya undamira shawa mukinga we puto ati gende ayigwa inyuma rero Imana ishimwe Imana ishimwe ko turiho tugiye ku mwuka bazima yaturinze muri 2022 tukinjira muri 2023 tugiye rero ugiye kuza gusengera Imana kugira ngo tuza tubwira abantu iyerekwa dufite cyangwa se topic insanganyamatsiko tujye kuganiraho uyu munsi wa none karibu mu gusenga turagushimye Imana ora umukiza w'abantu bose let your glory fall wo kwemereye akakwakira let your kingdom akakira imbabazi we praise you umubera umwami ukamubera umukiza ukamubera n'umucunguzi reka ubuntu bwawe dusage amaraso yawe yatwogeje ibyaha haleluya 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 uyu mwanya duhari mu kimbo cyawe ariko ntaba ari twe ahubwo wowe uvugana n'imitima yacu kandi amagambo agiye gusohoka muri twe abo umuti ukomeye ku mpera z'isaba kwazo mu kiganiro cyangwa ejo turagira ngo dushaka kubaka ubwami iby'ubwami bimanuke bibane natwe bibane n'abantu ushimwe kugiye kubana natwe mu izina rya Yesu amen hari indirimbo uririmba ivangu yigisha gukora ibyo ushaka kiramo gatoya kubwira kandi unyigishe gukora ibyo ushaka umwuka wawe wera anyobore ibihe byose ujye unyishimira amen kubwiriza neza birashoboka kuririmba neza birashoboka kujyana n'ibigezweho birashoboka kumenyekana cyane birashoboka ariko gukiranuka bikagorana shoboze mwami gukiranuka neza ntukicuze ko wangiriye neza unyigishe gukora ibyo ushaka umwuka wawe wera anyobore ibihe byose ujye unyishimira amen nagira ngo mwibutse ko nyikunda nagira ngo mwibutse ko nyikunda ariko kandi iri icyifuzo muri iki kiganiro cyambere turifuza kuyoborwa n'Imana mu byo tugiye kuvuga dore ko ndishuwa ubundi hari ibintu njya mbashuwa sinjiramo gushidikanya na dute kuko turatuma mbwiriza icyo umwuka bukoresha kuko ibintu byose tubihabwa no kwizera yego Bibiliya yavuze ngo kwizera no kumenya udashidikanya sandute yego nukumenya udashidikanya ko ibyo ushaka cyangwa usaba yego ari ibyo ugomba guhabwa rwose kandi ubwo kwizera ni ubwonko ni umutima yego iyo uje kuri kamera kuvuga ibintu by'Imana ugashyiramo kuduta no gushidikanya no buvugishwa n'ijambo n'umwuka w'Imana uvuga nkawe vuga uti gutya na gutya ngire kandi umuntu uri kuvuga nkawe nk'umutekinisiye dufite abantu b'intyozo bazi kuvuga ku buryo yicara akagukumvika wajya no gukoresha ikibanza cya Nyarutarama ukakimuzaza akaba afite iyo spirit yo kumenya kuvuga nta mwuka w'Imana uri inyuma y'igihugu yego
abazi kuvuga neza eloquent ntabwo ari ukuvuga ngo uko bafite umwuka w'Imana isi ya none ikwiye gutandukanya umuntu uri kuvuga nkawe n'uri kuvuga ari mu mwuka w'Imana n'umuntu uri kuvuga ari mu mwuka w'Imana twatangira ngo kwizera no kumenya udashidikanya kwibyo ubwirwa n'umwana cyangwa nawe ibyo wakeneye bizasohoka ni ukuvuga ngo kwizera gufata ibintu biri mu isi bitagaragara bikabizana muri reality voilà uko niko kwizera hari ikintu nikubwiye rero ubundi reka niba ari ikintu cyakirira confidence niyo nicaye kuri kamera ntawe ugiye kuvuga ibintu mfitiye amakuru mfitiye ibimenyetso nabazwa ngasubiza bishiza amanga ati dore aho mbikura mu ijambo ry'Imana nabazwa ibimenyetso biri fizike nkabitanga ubundi nanje mu kiganiro niho hantu njya nicara nkumva nicaye aho ngomba kuba nicaye ubu rero ndajya ko nicaye aho ngomba kuba nicaye hagume neza nanjye ngiye kurasa none kugamba nicyo cya mbere baje kugusaba nta kibazo nanjye kandi ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo tuzagakora niko korari Betana yaririmbye y'icyango ntabwo tuzagakora turanabasuhuje dusuje abantu bari Rusizi Nyamasheke hari igihundwe nyine abaririmbye muri korari Betania dusuje umushumba waho bita Aimable Nsabayezu ndabura umunyamuziki mwiza cyane rwose kandi igihundwe tubitsa abantu ko buriya hatangiye na porogaramu y'umuziki ku rwego rw'ibitaro bya ADPR urwego rw'igihugu ariho biri gutangirira kandi ndabona bizagira umusaruro ADPR yari ikeneye icyo kintu bizagira umusaruro n'umumaro munini niyo mpamvu ni ikiganiro turi buze gukora aka kantu kanyuremo niyo mpamvu mu gihe nk'iki hari hakenewe ubuyobozi butekereza ibintu nka biriya voilà urakoze cyane ni ukuri ni byiza kuba ADPR avuze ngo dushyireho ikigo cy'umuziki gikure kigere no mu zindi ntara amakorali ubona kunakenera abacuranzi ni ibibazo bari igicumbi cyabura muziki kibe hariya kiyoborwa n'umuntu nkuriya uri karifiye icyo kintu burya iyo umuntu akoze byiza birababona nimukora ibyiza kumuzemerwa icyo kintu turagishimiye tugitangira ikiganiro cyacu ADPR Imana bamugisha amen kubwo ikintu batekereje ariko nizere ko hari n'abandi batari muri ADPR bashobora kujya kwiga muri iryo shuri yego nabyo ni umugisha ingingo za Kristo ziri ahantu hagiye hatandukanye dushimye Imana rero ku bw'abantu badukurikiye bari i Burayi ndamufasha imbere abari muri Amerika mu bihugu bitandukanye mwese turarekonesa umusanzu wanyu kureba ikiganiro n'umusanzu uzi gutanga ibitekerezo akaba ari ubyirebera gusa ni ikibazo ukigitanga ukanikurikira kandi hari amazina k'abageneye mesaje Imana ibamugisha abantu n'abashirikiye dushimiye Hotel 525 birumvikana nibo twicaye mu by'ukuri ahantu heza ahantu ni heza kire kuhazana abazimu na sataniya isuku bategura ahantu hasa neza rwose wenda turaza kugenda tubereka niho twicaye ni hotel iherereye hano i Remera munsi ya Arena ku muhanda wa kaburimbo muri munsi ya Arena ni hotel nziza cyane ikintu naho nyamukiza mbere ukaza kwiyakirira bafite ikintu bita ubunyobwa buryoshye ndakubegeze umva akantu ndobanuyemo umva akantu ndobanuyemo kandi ndahari ibintu byinshi byiza bitandukanye ariko iyo ugeze hano si ukwamamaza hari ikintu bita akayagiteye ubwoba ugera hano abakobwa bakaza kukwakirira ku muryango muri fuza ko tubajyana muricara he none iyo utegereje icyo kurya n'icyo kunywa bakuzanira ubunyobwa ukaburya ariko numvise ariko nakomeza kwiga urumva abantu baba barize ku mishinga yabo rero ni ukuri ufite inama nimba uri i Burayi ufite amahugurwa ushaka kwakira abantu kandi haratuje ahantu hoteli iri sinakeka ko haba hatuje kuri urwego biratunguranye ni ikintu gitangaje hafi na stade Amahoro hafi na Arena nahora muvoma ariko urumva umutuzo hari tujya dushimira abantu bakoze ibyiza muri sosiyete rero rwose ukeneye serivisi za hano ushobora no kunyuraho nanjye
bigeze. Imana ibamugisha, dushimiye n'umuyobozi wa hoteli wagije aho kwicara. Nabyo ni iby'icyubahiro, burya arayari ukomanga ntukingurirwa. Ariko iyo umuntu ukomanza akagukingurira ni ibintu byiza cyane. Dani, amakuru rero nuko ndashima Kristo ko nakuzi ngo niba ari umwaka wa 2022 nabonye abahanuzi bari kuvuga ngo abarize muri 2022 bose ngo ntabwo bazongera ngo bagiye guseka bose muri 2023. Urwanuzi ni ikinyoma ntabwo reka mubwire Yesu azarinda aza isi itagutereka kuri standard yo gusekera dusuka gusekera rimwe ku buryo nyine ndaribuze ngo Yesu azarinda agaruka isi itaradushyira kuri standard yo gusekera icyarimwe uyu munsi turimo turakora iki kiganiro bari gushyingura abandi bari gushingira uri kumva abandi bari muri moruge ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu yabihanuye kubwira ibyo natangiye kubwira ngo hari abantu bavuga ibintu ku bwabo bakabyitirira Imana. Rero iki kintu nacyo dukwiye kwiga kugitandukanya uzi ko ariko hari ikintu abantu bakwiye kumenya. Ushobora kuza kugira ngo Dani Imana izakumpera imodoka urumva ndavuga ati Imana izakumpera iki imodoka icyo ni icyifuzo ni icyifuzo cyanjye kuri Dani gusobanuza tujye tumenya gutandukanya ibyo abantu bifuza batwifuriza n'ibyo duhanura. Rero umuntu uza kuri kamera agatangaza muri amwaka no guseka ongeraho kandi dutanga bamwe bazaseka abandi bari n'ubuhanuzi voilà ukwiye gutandukanya amarangamutima n'ubuhanuzi. Bamwe bazaseka abandi bari twatangiye itariki abantu bari mu bice bitandukanye by'igihugu ku itariki 31 n'iya mbere hari abantu bari kwidagadura abandi bari kwiga. Ni gute se ushobora kuvuga ngo barize bose bagiye guseka umwaka? Aya ni amarangamutima biri mu byo tugiye kuvuga muri iki kiganiro. Hari ikintu Imana yagize ku mutima rero mbere uko kubaryamye ubundi ibiganiro byinshi nkora nk'ibi cyane ari specific kuri gospel n'ibiberamo ni ibintu njya kuza kuvuga hari irindi jwi ryabaje kumufasha gukora ibyo bintu. Nafashe umwanya wo kureba kuri social media zo mu Rwanda ko ariho mbasha kwakisesinga cyane no kusobanukirwa ibihabera nk'umuntu uba mu gice cy'itangazamakuru. Nabonye mu bintu bikomeye kandi bitari ubwoba ku buryo bishobora kurimbuza benshi bibwira ngo bari mu nzira y'ukuri cyangwa bari mu iterambere cyangwa bari muri tekinoloji. Icyo gihe muri iryo joro niho numvise mbuze umutuzo ndabyuka mbyukana ibitekerezo bibiri ndabisengera ndabigenzura umwuka nyemeza kubizana njya kuzana message y'isambu byibishe ngiki urabizi nuko byaje ndabitangaza ndabivuga uko bikora kandi byatanze umusaruro nubwo bikiba nubwo bitarahinduka completely ariko nibura itorero rya Kristo abana b'Imana intama z'igicumbagira zamenye ibyo bintu zirabisobanukirwa ku rwego hari umuntu utapfa kwesikwa hari umuntu utapfa kwibwa kubereza ngo miliyoni ngo mujyane ngo ku musozi ngo njye kumusengera ngo njye kugira ute. Hari abantu bahunze ndashima Imana ku bwinshi Imana igumugisha nzanya ndi mayeri rero Satani ari gukoresha turashaka kugenda tureba icyambere impaka amatiku icyurirana kudashyigikirana kwandagazanya bigaragara mu gice cy'abiyitiriye izina ry'Imana ongeraho ngo abakozi b'Imana cyangwa abakozi b'Imana social media
bikomoka ku ki? Ni iyihe mpamvu ibizana? Gutikurana, kuzenguruka amateleviziyo mwasubiza uwavugiye muri A undi akajya muri B kumusubiza, bitiriwe izina ry'Imana. Turaza kureba si kuko abantu n'abakozi b'Imana cyangwa bari kwangiza izina. Niba ari n'abakozi b'Imana turaza kureba kuko ibikoresho byose biri mu nzu y'Imana siko ari iby'umumaro mu kumwa cyo kora byaba umumaro. Wibuka ko hari abantu Imana ikoresha ariko batazagorora. Ubu si imikoro batazahabwa ibihembo iyo babuze imikoro turi gukoresha. Ntabwo ubwami bw'Imana zizinjira mu ijuru, ntabwo Yesu kandi zifite umumaro n'akazi gakomeye, zino no kudutumikira zikagera kure. Ariko ntabwo zizajya ariko izi kamera ninza kunywa icyayi saa sita sinzi haba, ninza kurya sinzi haba, kandi izo zimfashe gusa nicyo cyayi. N'abari kutwumva baduteze amatwi ntibari kubibona, ntabwo bari kubibona, ntacyo zirabamarira, ntabwo bari gushimira ibi. Izi kamera abahungu bacu bari kudufata ni ibikoresho biri gutanga amashusho, ariko ijuru ntibizagera kure. Nitujya ntibiri burya turabirebaho ibyo byose. Icya kabiri ngo ni ingenzi, dufite igice cy'abantu benshi bahindukiye ariko ntibahinduka. Ikintu uvuze kirakomeye. Abantu barahindukiye ntibahinduka, bahindutse. Uri kumva icyo kintu? Nacyumvisha cyane. Narindi kureba hariya none ariko ibitekerezo ikintu narebaga hariya kiri hano. Ikintu narebaga hariya kirahari. Dufite se kucokoje we tugenda ahubwo dufite abantu birirwa hano kuri social media bagatanga ubuhamya, tukumva biraryoshye. We bigize ute? Biraryoshye. Njyewe narushyo nararaga muri ruhurura, nambaraga ibicikaguritse, kumva neza, nari ibobo, nari umusambanyi akarahabutaka, naryamanye n'abagabo 100. Nubwo wamwitegereza muri ubwo buhamya ugasanga ikintu yakoze ni uguhindura isetera yabikoreraga gusa. Niko kari doke yavuye mu migina, niko ajya mu Kiyovu, nta gisambanira mu migina, ariko afite urusengero yirirwa asambanya abakobwa b'itorero. Afite urusengero bamarimbamo, acurangamo, ayoboye korali, yirirwa asambanya abamama pasiteri b'abandi. Nuko bakoze geste yo guhindukira ariko ntibigeze arahinduka. Ibyo bakoraga bakomeje kubikora, ahubwo babikorera mu wundi muntu. Bahinduye niba ari iterambere, bagutse mu byo bakoraga. Ni location biyorosa uruhu rw'intama kugira ngo dukomeze tubone ko ari intama ngenzi zacu cyangwa zabo. Urumva ku buryo niyo mubonye atera ikorasi, abwiriza, aririmba, ubona biryoshye. Kumba ari kubwiriza ari umugore mwiza cyo mu rusengero, twe tukagenda ari kuvuga Yesu sha. Kumbe hari umuntu ari gutuma icyanditswe cye, ari gutuma umuryo wa kugezaho hantu, ari gutuma indirimbo, kugezaho hantu yibutse umuramyi mu rusengero rumwe wigeze guhagarara ari woshipurida ari bumare nk'iminota 40 ku ruhimbi, wari kuririmba, ari guhimbarisha, nta n'ibindi bintu arimo kuramisha. Abandi bantu imbere bari kurwana ngo nuko ngo kwipantaro ngo hari ibindi bintu ngo bimeze ukundi ngo bari kubagusha ngo ni bamumanura. Kibaza abo bantu ko bari mu mwanya wo guhimbaza no kuramya, hepfo kwipantaro kujya gushaka iki? Babibonye ariko niko kwa kundi se uri mu mwanya yitirirwa ko ari kuramya, ari kuvuga ngo uri mu isi Mana, ariko umunwa n'umutekerezo birahana. Niyo mpamvu rwose twifuza ko icyambere kwitwa umukristo birahenze, nubwo ari ubuntu. Birahenze Guhinduka ugasa na Kristo mu mvugo no mu ngiro
ni ikintu gikomeye cyane. kuba muri Kristo biroroshye kuko ni ukumwakira n'umutima wawe ariko ubukirisitu burahenze cyane. Ukabona giti mu jisho umva se araje ati jyewe nari mayibo atuba Imana yankuye ku muhanda ndaguka ingeza kurya amashashi na kore n'ibindi byose bitandukanye, akaza akadukubita igipinga akadukonvenka, wamubona mu rusengero ukabona umwifato w'ibyo gukora mu rusengero, umwifato ni mayibobo mu rusengero nubwo atari mayibobo, ukabona ni imbobo yo muri kiliziya, ukabona ni mayibobo yo mu rusengero, ni imbobo yo aho bitandukaniye nuko atari mayibobo yo mu kanisa. Hano turabafite twabwiye abantu ko tuje nka ba Feniyasi baze kwihangana kuko njyewe ibi bintu ntabwo ari ibintu ndi kuvuga ku bwanjye, ni ibintu umwuka wiragiruzi yavuze ngo ni mu bwami, kandi niko nahamagawe bamaze kumenya, niko nahamagawe nuko ntimuzantegereze nko kuvuga ibindi bitari nuko nahamagawe. Yararaga muri rigore anywa koje, ikintu cyamubayeho ni kimwe gusa, ni ukuva muri rigore akimukira mu rusengero akaba ari yajya gukorera ububohoke mu magambo notabene si bose ntabwo ari bose ni bamwe. ako kanongera ariko keza baravuga ngo niko kabi ariko niko keza niko keza. Ari umugabo wicaye ndamusuje bita Fred ni inshuti yanjye, reka mushyize muri iki kiganiro atakirimo yihangane. Ni umuhungu mwiza Yesu yagiriye neza ukina mu muturanyi. Fred ndagusuhuje sha yakirije. Urumva rero kuko tugiye kuvuga ukuri iki byinshi kimenye gituriki somera giturike rwose. Somera cya cyanditswe nagwaye cyo muri Matayo ibice 23. Somera aho hantu ibice 23 duhere ku murongo waho wa mbere rwose abantu bumve ibintu biri mu itorero mu matorero atandukanye mu nsengero no ku bwa Yesu byari hagikwiye gutera abantu ko maze Yesu avugana n'iteraniro ry'abantu ngiri turi imbere, abanditsi n'abafarisayo bicaye ku ntebe ya Mose hariya rwose kuri aritari ku gatuti ku ruhimbi, nimugire ngo bicaye inyuma ntabwo ari nuko rero ibyo bababwira byose mubikore mubiziririze, ariko imigenzo yabo mwe kuyikurikiza kuko ibyo bavuga atari byo bakora. Yego, bahambira imitwaro iremereye idaterurwa bakayihekesha abantu ku ntugu, ariko ubwabo ntibemere kuba bayikozaho n'urutoki rwabo. yego, ahubwo imirimo yabo yose bayikorera kugira ngo abantu babarebe. yego, n'impapuro bambara zanditsweho amagambo y'Imana bazagura bakongera inshunda z'imyenda yabo. ushaka kugeza hano hari ibintu bikomeye. ngira mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo ibice ndumva ari 3. Komeza usome. Iyi titire ntabwo nayoka. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Ubuhenebere. Umenye yuko mu minsi y'imperuka arimo aramubwira, arimo aramubwira ameze nk'umuntu umuzaniye itangazo ry'ibintu bizaba ariko bitaraba. Timoteyo umwana wanjye my grave, umenye mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye kuko abantu bazaba bikunda bakunda birarira bibona batukana batumvira ababyeyi babo indashima batarareba bakunda n'ababo batuzura ari mbeshye badakunda n'ababo narisomye nabi badakunda n'ababo batuzura babeshyirana batirinda bagira urugo badakunda ibyiza bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana
ewe data bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo abameze batyo ujye ubatera umugongo. Twatangiye twibaza ngo impaka amatiku amakimbirane inzangano cyo gusanya inzangano bishyirana zigaragara kuri social media mu bantu bitiriwe izina ry'Imana, abakozi tumenyere guhamagara ngo abakozi b'Imana, abashumba, abapasiteri, abareverenti, abaprofeti, abapotre n'abandi batandukanye. Harujuza ukabona ngo ndi bishop runaka wa mubaza muzasengera kabura profete ngo ndi profete ndi what and what. We don't mind about the titles. Ibyo ngibyo reka tuze kubyihorera cyane. Twite kuri message dufite impaka n'amatiku n'inzangano bibagaragara ku buryo abisi babura mu rukundo rwa Kristo, abisi bababura mu rukundo rwa Kristo bikomoka. Ngiye kuvuga bika duhe turi abagabo babiri Imana yahaye ururimi n'umunwa dukoresheje kuri ibi bintu tugiye kubivuga tutarigendeye. Abadukurikiye turabashimira ko mudukurikiye, uwo dukunda ukomeze udukunde cyane, uwo ufite urwango ukomeza kurugira urugire cyane, ariko turi hano tugira ngo twubake. Ngiye kuvuga ku mpere ku kintu cyane, impamvu ibi bintu biza mu bitwa abakozi b'Imana byo gusebanya, kwandagazanya, gutukana, kubeshyirana, kugambanira. Hari abantu bahamagawe n'inda zabo akantu kendo ushize ako kandi kuko hari ibintu bikomeye bizadukoraho dutunze twibanira nabyo. Iyo tutabigenzura, nigeze mbivuga iwanjye ko nkumureka bigaruke, harimo uyu ururimi, uyu munwa. Ururimi ni ibintu dukoresha mu buryo bwiza, ariko iyo tutabikoresheje neza bidukora. Mu migani aravuga ngo ururimi ni rwo bwica rukiza ngo abarukunda bazatungwa n'icyo ruzabiye. Ngo ururimi ni rwo rugingo rufata ibyemezo, urupfu n'ubugingo bituruka ku rurimi. Urumva turarutunze kandi Imana yaruturemanye neza. Icya kabiri ni inda. Iyi nda twese turuhirinda, ariko iyo tutayikoresheje neza iraturoha. Ari naho abitwa abakozi b'Imana bose ariho bari, ariho izingiro ryaryo riri ngiye kugera. Gatatu ni igitsina. Uvuze ikintu gikomeye ati ururimi roshya, ariko ubundi ururimi hagati yacu n'ururimi n'iki gikwiye kuba gitunze ikindi. Turutunge rudutunge, tukwiye kurutunga. Ntabwo ururimi tukwiye kurutunga, nubwo turuvugisha rukaduha ibitunga umubiri, ariko ururimi tukwiye kurugenga. Ni property yacu, turarugenga. Umuntu abaye umuhanga mu gucunga ururimi rwe ararama, hano agera kure arinda ibyo kwizigwa. Munzariko Paul yaravuze ngo ijambo ribi ntirikave mu kanwa kawe. Ibyo byumvikana ko ururimi turugenga, iturugengesha, turarugengesha. Noneho iyi nda rero muri aba bakozi b'Imana urabona barazenguruka kuri X, kuri B, kuri C, kuri H. Bamwe bakiyemerera ko babahaye amafaranga ibiguzi byo kugira ngo basebye. Natangiye kubibona, wabitangiye kubibona ku mateleviziyo. Bahaye kazi, batugize gutya, twe turi mu kazi. Yanda misiyo yo gusebya umuntu mugenzi wawe yari kwiye kwambarwa na pasiteri. Aha rero niho nagarutse, aba bantu ntabwo bahamagawe n'ishobora byose. Ibahamagara ni nayo igomba kuba yoboza umwuka wera w'Imana. None uyu mwuka wera w'Imana barawudeviye, kandi inda niyo bashyize imbere niyo iri kubayoboka. Kandi ngo umwuka w'Imana atari abantu bigira ibyigenge, abantu bigira ibyigenge. Noneho iyi nda iri kubuyobora abitwa abakozi b'Imana kujya kuvuga ibi no gukora ibi, igahuza n'abantu bafite inda y'abantu bakoresha ibitangazamakuru bya YouTube, bya social media. Dukubita urusyo tutaretse n'ingasi. Kandi ibi ngewe bibaye mu mwanya wa social media za sekira zitavuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, nta kibazo. Bari mu kazi, bari muri domaine, kuko barenze gato itangazamakuru riba ricunze icyo bita inkuru. Yego, mu itangazamakuru icyo bita inkuru, inkuru ni ikidasanzwe. Yego, kuba twaje mu rusengero guterana bagacuranga bakaririmba bakabwiriza neza abantu bakihana, nta nkuru birimo.
ahubwo inkuru ni ukubona inzoka itambutse kuri altare pastor bw'inzu no kubona pastor ipantaro iguye voilà niyo nkuru niyo pointing ni ikidasanzwe ushobora guhitira rugaruka inyuma umunyamakuru wa gospel wa gikirisitu abeshwaho n'inkuru unosha ku kintu gikomeye niyo mpamvu mva mwisengunganira urikumva inkuru yacu ni iki ni y'ubwami ni icyitwa iki se uzanye inkuru we ninde kuko ndi kubona batunze intoki abantu babiri uyizana n'uyishaka uwakira uwo muntu nujya kureba umunyamakuru nujya kureba umunyamakuru ni gute wakira inkuru ituka umuntu runaka yandagaza umuryango ni gute wakira inkuru yandagaza umuryango ni gute wakira inkuru ukayitiza mikorofone ni gute wakira inkuru isebya umupapa w'umubyeyi cyangwa umumama w'umubyeyi afite abakwe n'abakazana n'abana fata mikoro bivuga ni gute ushishikazwa mu rusyo rukomeningasi ni gute ushishikazwa no gushaka amakuru nawe ubwawe uzi ko ari ikinyoma ongera akaka nawe ubwawe uzi ko ibyo bintu ugiye gutangaza ari ikinyoma niyo yanda urumva ahantu uri kupointinga kunda hanyuma aba bantu bitwa aba bakozi b'Imana bakaba bayihaye n'akandi kazi mu nshingano yo kudeviya akazi bahawe Imana uwahamagawe n'Imana nka pastor ajya gutanga ibihumuriza umutima ajya gutanga iby'ubwami bituma abantu bihana kandi ajya gutanga inkuru zihumure none aba bagabo bo cyangwa aba babyeyi bo n'aba bakobwa n'abasore aho kugira ngo batange inkuru z'ubwami bayobowe n'umwuka wera w'Imana baraza baje kwangisha abantu b'Imana iby'ubwami bw'Imana. Ibyo rero bivuga ko hari abantu batunzwe n'ijambo ry'Imana, hari abantu bashaka gutungwa n'ijambo ry'Imana ariko bataritunze. Ongeraho mu bundi buryo bwiza, hari abantu bari kurya ibya Kristo ariko badatunze Kristo, ahubwo Kristo akababera intera impamvu yo kuvuga kwaho ariko niba mutunze. Narabivuze ubwashize utarakomeza. Social media hari ikintu gikomeye yadufashije kumenyekanisha abo twari bo bukuri tutarayiza. Social media ntiduhindura kuba ibirara, ntiduhindura kuba abantu babi muri sosiyete tutari bo. Ahubwo social media ikiri gukorera iyo yije muri igisambo n'ubu kibaye igisambo cyo mu rwego rw'isibo, ahubwo duka igisambo mpuzamahanga n'abanyamerika. Urumva social media umumaro wayo ni ukuvuga ngo wari igisambo mu kagari, none kuko ngutije mikoro ndebe n'abanyamerika ati ugiye kuba igisambo international mu Benedi bya bintu ngorera mu kagari. Yesu yabizina bya Yesu ntago ari Yesu. Birimo birazamuka mu ntera. Ntukibaze ko paseri ibiganiro byawe ngo ni byo gutukana ngo uri mu mazimwe gusa. Yari umunyamazimwe mu rwego rwa nyumba 10, none abaye umunyamazimwe mu rwego rw'isi. None amazimwe ye twakoze ikosa ryo kumutiza mikrofone. Tukimara kuba mikrofone twari dusiye nawe konta rivuga ngo ubusambanyi wakoreraga mu kagari ni bube mpuzamahanga ku buryo umugore yava muri Amerika aje kukureba kugira ngo umusambane. Nicyo kintu social media ifasha nikifasha abari twebwe bake, si uko iduhindura ahubwo idufasha kwamamaza ibyo twari byo tutaramenye. Kuko abagira reka kantu mvuzura kantu vuze ni keza. Aka kantu ntabwo YouTube iduhindura abo tutari bo, no, ahubwo YouTube iturushaho kutwamamaza. Ntaki nubwira umuntu ngo bitemu ngo aratukana, reka twitange ngo bitemu aratukana, ngo bitemu ni indiscipline. Sinigiye gutukana, ntabwo ariho bihige.
donc ngewe turi kuvuga dushize amanga ntabwo ari YouTube bitwigisha no ahubwo ni ibiturimo nari nzi kuvuga ariko bizwi na papa na mama n'abana tubana mu gipangu nabo twiganye bakeya muri classe nza kuyoboka Amana TV nza hehe nza kuri evangelize nza kumpumura banteza mikoro isati yo tusikwara umuntu ushobora kuvuga ibintu byubaka nari mbifite nari mbifite social media yamfashije kuzamura urwego rw'ibyo bintu gusa dufite n'abakozi b'Imana yes please abitwabo oya hari n'abandi bazima okay warwe kuvuga bazima bageze ku uyu musozi babira abandi umugisha yo mana babira abandi hari abantu bamamagara ko bati uramutumirwa dutumiriye azongera garuka yaduhumuye amaso yavuze Imana neza turanezerwa ni ukuvuga ngo yari umukozi w'Imana n'ubundi mwisibo ahanura bigasohora abwira ijambo ry'Imana abaturanyi bagafata icyo nahanura bashyizemo ubujura cyane ibyo byo ubijemo noneho byababyeje ikintu Imana yamukoreye nuko mutiza mikoro kugira ngo ukuri kwe kwamamara na Kristo muri we yamamara ni n'abanyabinyoma bahawe mikoro abanyamanyanga besikoro twabafashije nta kindi twakoze twabafashe kwamamaza ubugome bwabo ubwesikoro bwabo ubusinzi bwabo natwe twiga nibyo ni gute ndabanzi nakubwo iyi nkota nibitureba ubutumwa bwiza natwe dukubite ariko twambukane kuri Yorodani dukize ni gute ndabanzi ko Dani nduwo ndiwe ndi umutukanye nta jambo mfite rihumuriza abantu nkamuhamiko ijya kwamamaza ubutukanye bwe ku isi kandi nitwa umukozi w'Imana ku musozi wa Medi itangazamakuru rya Gikristo ikintu cyose watambitsemo Kristo bivuga ngo ibyo uzajya ukora byose azaba ari dakora kuri azaba azi ikiganiro ugiye gusomora azaba zo mu tuntu ugiye gutora Kristo agomba kuba ari dakora kuko itangazamakuru ryiswe irya Gikristo Kristo ni umuyobozi w'ukugisha uko inyungu yacu nyamukuru yo kuvuga iyo twamamaje ubutumwa bwiza niyo nyungu yacu niko muri imbya kandi nawe yazaje gutanga ubugingo buzibore ndetse bwinshi ese ubundi turaba ambasaderi ese ubundi bikereka mubaza kumpa mikoro ntaza kuvuga ibyo nabonye kuri Bikema ari gukorera muri Lodge birafasha nde mu bwami bwa Kristo ukeneye kuza kuri Kristo ese ibintu Bikema yakoreye mu bwihisho muri ubwihisho bije hano kugira bije kuhamarira none se Daniel Mugabukundwa nufata iyo ukayigwa hashyiraho na thumbnail neza rwose umuntu nabwirije ubutumwa bwiza akihana none wumvaga ibyo mvuga gahindurwa nabyo kuko Imana ishobora guhagarara abantu bumve turi kuvuga icy'ubwihisho ntabwo turi kuvuga icyabereye ku Karubanda nacyo turaza kukivugaho none umva se kandi ugakomerwe umva ugize amahirwe urugushura haleluya amen ugize chance yo kumitinga intama yavunitse nukuri ni chance kambwira abashomba ko ari chance amahirwe yo none hari nizi kwizaniye oyo umva se hari izi kwizaniye kubwira ati pastor sengera gira sengera narasamba wagize ute narasamba kumbi guci ukavuga ko wasambanye uhuye n'ikirura cy'igipasiteri kigisi igishumba cyambaye ibyakote kikuboneyeho kugusambanya inshuro kirakubaza ngo warasambanye ati byari bimeze ute kandi uri kwatura none se ati cyapaye tumugore mwiza nkawe ubukoko wabikoze kangahe waye ndesha
turaseka mu bibabaje ati pastor darasambanye rwose kandi afite inimba waje gutura ari umukristo none arayumbwiye ngo murangire ngo Apotre Mignone ngo bashaka kumwaturira afite ibintu by'ibyaha byinshi arumva ari bafite icyizere ati narasa naguye mu cyashuko bya shitani uyu mugabo ko yariye neza ako kanya wari waje ashaka ubugingo ahashatse ubugingo niyo butakarije kandi yari kumwe n'iki n'umushumba muki wita ko agiye mushumba ugiye kumuhuza na Kristo yego nanareba dusigaye arahava nawe dusigaye twarahindutse ibiraro dusigaye twarahindutse barriere imipaka ibuza abantu kwinjira ku Mana kubera kutabirira imbuto no mu bwihisho no mu bwihisho mwibuke ko ahantu musanze ni babiri bonyine aje afite yaje amugiriye icyizere aje afite agahinda n'intimba kavuga ati ro madame ataho umupira warengeye ngurengure ni urengure ati jyama gukore deliverance gukore iyo mivumo utaha amahoro cyangwa akanamureka akamwiyorobekaho akagenda agasigarana nimero ye ejo bundi nawe agatangira kumugenderera kugeza ubwo nawe mugushire muri niyo mpamvu kamvuga ibi bintu nubwo ntari umushumba ntabwo abantu bose arabo kwaturirwa nta n'abashumba muri imbobo ntabwo zivuga ngo zavuye ku muhanda zarahinduye iseta gusa muzigweho nkuko zacakiriraga abana muri ruhurura namwe zibacakirire kuri altari we bacunga sa ntabwo abantu bose arabo kujya imbere nsengera kubitaho ibiganza ari ibiganza byaraye mu nzoga ibindi byaraye mu mabere y'abagore ati pastor umushumba tugubitaho kandi ikiganza gishyushye akagishyiraho kino gishyushye koko urumva kikakubera umuriro utazima imyaku yose yakuye muri ngo byoro no muri za korodoro n'ibiki byose akabikurunda ati mwana wanjye urabohotse utahanye imigozi ahubwo yadanje aho ukagera wagera ubwira ugasanga abantu babwira ngo nimupfukame ngo tubarambike ibiganza muramenye ibyo biganza ntuzi ibiganza byose si byo kwizera ibiganza byose si byo kwizera kandi imbaraga zo kwizera ziraremereye zigukorera ikintu gikomeye buri ari ikintu utazi muri societe aho umuntu bita role model yego role model no umuntu w'icyitegererezo wigiraho ibintu byinshi bitandukanye ngize ibyago umushumba mfatiraho icyitegererezo akaba afite karande y'ubusambanyi tayari kuko role model mu mwuka yemerewe kuntiza umwuka we arawugusiga yemerewe kunsiga umwuka we naho atari insengero kuba mwemera gusa mwize mwana we abantu bari kumva ibi bintu subu mujye mumenya no guselekisiona abantu mwigiraho ariko mbibutse ko nimubona byanze n'ayo mahitamo ndajya mbibutse ko icyitegererezo cyacu cy'umukuru ari Kristo uvuze akantu neza ahangaha nahagera twongere twibutse abaturi kubwira izi ntama nibabona n'umushumba bamubone nk'umushumba uri kwisi ariko be kumwizera nka Kristo voilà niryo kosa twakoze avuza kankangu yashaka umva ikosa rikomeye bahorero mu bantu bitirwa izina ry'Imana hari igihe Imana iha umuhanuzi agomba kukuzanira agomba kugira ngo tukuzanire buri mwikarita noneho kabanduzi nabona abantu beza kabisa abantu azanya envelope yanjye muri iriya karita none dufite ikibazo n'abantu bahanurirwa turi kujya twirebera abafite ikarita irimo message zacu ko ntitubone ikarita aje yikoreye ikintu Imana imaye kirira Daniel noneho kubona ikarito ndi kureba umuhanuzi iki kintu bike mu mutumbe neza umuhanuzi nta kintu amanukuri envelope yanjye Imana yimuhaye niyifitiye umumaro none amaso yanjye kubera amarangamutima no gukora igihe udafite 12 ndi kureba umuhanuzi simbona icy'Imana ikimuhaye kandi ukwiye kureba icy'Imana imuhaye kuruta kureba umuhanuzi kabiri
umuhanuzi aje bwikoreye bwose none nawe araje ntaguhaye ikimana imaye bwo arakwihaye agize ute arakwihereje ikarita yisubiranye wowe uzi ko hari ibintu byacu byasubijwe inyuma cyane kubera imana kubera gutuma abakozi cyangwa bayirumbiye bakaba hari message zacu zizo bari batuzanye bakazideviya bakazisubizayo ubwo bagashaka ko ari bo tubona ku ikarita irimo amasezerano rero kirakomeye abantu bashaka kwigaragaza kuruta kugaragaza ubatuma icyo kibazo gikomeye turimo twibaza nzakano amatiku gushyogozanya bagati sinzi ibyo maze iminsi mbona kuri social media aturiya adashatse abagabo batatu ashatse babiri ashatse bane is this your business? What could we really say? Niki dukwiye kuba tuvuga igihe cyose duhawe umwanya wo kugira icyo tuvuga ijambo yavuze biryoshye ngo urukubona kanya bivuga butara ujye wirinda ko ari ijambo ry'ipfabusa risohoka mu kanwa kawe ngo kandi mumaranishe nyuma barakubwirana benyanga ayo magambo ariko nk'aba bantu uko bitwa ko ari abakozi b'Imana aya magambo nk'ayo yose waruvuze arafasha iki mu bwabo voilà aho pastor ukuri twe evangeli ukuntu bibiri yitwita sakaye bibiri arayidukira ku rwego ruri hejuru ngo turabami n'abatambyi ngo turabami n'abatambyi turi bikomangoma ngo turabana b'Imana igikomangoma kigambanira mugenzi kigambanira umwiru umuntu uri mu bwiro mugenzi igikomangoma ibintu come on nibyo nakubwira ese mu itangazamakuru rya Gikristo inkuru yose ni inkuru yego ni inkuru yose niko itanga evangelist ibyo birayigo mu bwana reka nongera mvuga ikindi kintu umwuka mpaye dufite abantu bayobye intego babashumba n'abavuga butumwa bitwa abakozi b'Imana bananiwe guhagarara ku musozi wawo kuvuga ijambo ry'Imana bakaza gukora akazi k'itangazamakuru ku gusesengura oh my godness kikiri umwuka arakinyumva ubyukije ibitekerezo byanjye ku rwego ruteye umushumba umuvuga butumwa wahamagariwe kubwira intama ko zigira ubugingo bwinshi ukazururutsa imitima none wowe waje guhagarara ku musozi utari wawe uje kuba umunyamakuru w'umusesenguzi gute ndeka mvuge rero mbwira ati vuga umuntu ari hariya ni umushumba yiberaga irinde bare kwa Makiri ntawe umuzi agize chance agize amahirwe Uwiteka mutije undi musozi wo kuvugira Imana imuhaye n'umunwa wo kugira ngo abantu bihane ibyaha yo birababaje ariko yahamagawe ari umuntu mwiza we ni ukuri mbikwibutsa afite ibintu byiza biryoshye byo guhitorera ry'Imana ejo afungura agacana aravuga ngo ngiye kwicara kuri YouTube kwicano kugira namamaza ubwami bw'Imana nkuko nabwamamarizaga hariya mu gikari abantu batayibona ku bwinshi bese ni nk'icyumba cy'isenge biteruye hano kugira ngo bigire umumaro isi yose nibikira umudugudu cyangwa isi timbizanye ku isi yose pastor wawe yikubise kuri social media yikubise kuri YouTube yagera umunyamakuru atari kubundi ibintu bikora ibi bintu byacu birimo akantu tubona ajya mbwiriza amadolari akinjira views zikaboneka views twibuke ko once you want to create a viewship you create something new and special. Kugira ngo kereye views kuri YouTube nuko uba good content creator. Nta n'iki icyo rwose oya icyo tukivuge nk'aba YouTuber
uve muri Bibiliya tuve muri Bibiliya kugira ngo ukereye ikintu kuri YouTube kizaguha views ni ukuhinduka a good content creator nuko bivuga neza mu Banyarwanda nuko uvuga icyo abantu bakeneye bashaka kandi wibuka ko uri kubwira abantu bo mu minsi y'imperuka bamwe Paulo yatubwiye abantu bo mu minsi y'imperuka bakunda inkuru z'amateka bakunda birashyushye bakunda kumva biracitse ntabwo banejejwe no kuvuga ngo abantu bo mu minsi y'imperuka kumva ukuntu bameze ntabwo banejejwe n'inkuru ivuga ngo pasiteri yasengeye ikirema kiragenda ahubwo banejejwe n'inkuru ivuga ngo pasiteri yarongoreye umwana mu rusengero iyo niyo pasiteri yadivorushije agiye kurongorwa kane iyo niyo nkuru ndacyakomeje pasiteri araje afunguye YouTube channel apotre afunguye channel evangelist aho yaratangiye guhusha aho yararafite ukuntu Imana ari mwitungiye neza atanduranya ku itorero ry'Imana noneho kugira ngo aze avuge ubutumwa kuri channel ye nkuko yabivugaga ahubwo arimo arahangana adashaka guhinduka ngo avuge nkuko Kristo ashaka ahubwo arimo arahindura content ngo avuge uko abantu bagize ute bashaka gato kuri cya kintu icyo ni iki he is no longer a pastor he becomes a good content creator kandi mu kuba content creator ni ukuvuga ubusa bashaka ni ukuvuga ubusa barirwiye mu bihuru n'amaplanke ngo bagiye ngo gusengera abantu n'indobo z'amazi mugahamagara kamera kaza birukanka inyuma gitumo turi kubohora ubwoko bw'Imana babona inzoka zizabacakira mugenda mubeshya ngo muri gusenga inzoka zizabarya nta kintu kiba mu butayu cyiza na Bibiliya avuga ati mu butayu nta byiza bihawe mu butayu haba ibibugu haba inzoka haba ibinyamaswa n'ubu inzoka zibaririye mu ayo mashyamba mwirirwamo n'amakamera ngo mwagiye gusenga ngo mwagiye kugira ute mwavuga ko muri gushaka iki uretse ndacyavuga we vuga rwose tureka ni byinshi reka tuvuge ndumva niba tubivuge rwose ndumva ari byinshi biri kuza gufungura YouTube channels kw'abantu koze Imana bamwe na bamwe nje nibutsa ko ibi bintu bidakuyeho ko hari ibihumbi bintu bitarapfukamira abayafi ni magarara kuri televiziyo nkora declaration n'intangaza ibintu n'ibi simba ndi guca iteka ntabwo tuvuze imigene yisi ntabwo turi kugeneraliza turi gutunga urutoki no gutera rya cumu ryacu rya Fenias ngo rihinguke kw'aba bantu bari gukorera ibizira mu ihema abo nibo dushaka ariko icyifuzo nabo suko icumu ribageraho nuko bahinduka come on niki navugaga gufungura amacano kw'aba bantu barabakozi b'Imana bakaza kuri YouTube gukora ku musozi w'YouTube mufite ikintu byabamariye bwira ngo iki guteze yombi byabashyize ku rwego impamba y'urugendo bibagize intego y'urugendo toujours yanda komeza impamba y'urugendo yabibashije iki impamvu y'urugendo baje kuri channel kuri social media abakozi b'Imana bemewe n'abahanuzi batavangiye na gato bavuga ijambo ry'Imana bavuga ijambo ry'Imana mu nsengero abantu bakabohoka bagakira ntajye n'umunyamakuru uvuga ko yasangiye mu baye agakira bikagumaho rwose kandi ikibaro cy'Imana kikagaragara nubwo no kubivuga atari yewe ari n'abanyebanga none pastor aririrwa mu biro mu biki aho kugira ngo ategure ijambo ry'Imana riza kubaka imitima y'abantu agiye kubwiriza kuri televiziyo ari gutegura avuga ngo none se hari inkuru zigezweho uyu munsi uyu munsi pastor ajya kubwiriza kuri YouTube kugira ngo inkuru ye irebwe bikaba ngombwa ko yombekaho Kirezi Esther ndavuga bari gutrayininga bikaba ngombwa ko ijambo ry'Imana akoze ngo yombekaho Imana n'igitizwa we ari gushyiraho umutesi kugira ngo uri kuvuga ashyiraho ari agahongayira no gutwita uri kumva kumbe yasomye muri Matayo kuko umwanya Imana azanabana n'icyo gituma gihe nawe ariko kugira ngo atume ibyo bintu ngo birebwe azanye nk'ibintu by'imitwiko byo komeka amafoto y'abantu bari kuvugwa Bibiliya itavuzeho akabikubitaho kugira ngo arebwe agire views abone twadufaranga
impamba y'urugendo igiye warayicaye bibagirwa intego y'urugendo rwabo ufungura YouTube channel yawe what was your main purpose wagiraga ngo bigende wagiraga ngo bigende channel wari wayitumye iki wifuzaga ko bigenda kabiri dufite igice cy'abantu kuri YouTube batadukunda ahubwo badufana ujye utandukanye umuntu ugukunda n'ugufana njye waranacuranga urabizi ko ndi umucuranzi wa piano haranacurangaga abantu bakujya baza muri iyo korali bakankomera amazi ati mvura umucuranzi pe namaze ukwezi ndacuranga narwaye ntiyagira kumbuza kunsura dukwiye kuba muri sosiyete twiga gutandukanya abantu badukunda n'abadukeneye abagize abantu badukunda n'abadukeneye aka kandi reka abantu benshi ntabwo badukunda ahubwo baradukeneye ntabwo ururimi rundi yereka amavuge urabivuze ukoze hasi unyibutse twige gutandukanya abantu badufana n'abadukunda kubera ko like and love ni ibintu bitandukanye shobora kulayikinga ikintu ariko ntagikunze ushobora kukwishimira no kugukunda ibintu bitandukanye dufite abantu rero bishimira abantu batabakunda itandukaniro ryo kwishima no gukunda ngewe bikeye mu gukunda n'imbaraga zawe n'intege zawe sinshishikazwa no kuzamamaza ahubwo ndabyibika agusengera nkakuririra ariko n'ubu nshimi niba mufana ndakwamamaza bikeye mu baretse sequence bikeye tumusanze ari gusanga umuntu nkunda w'umunyamahanga ntavuga uzi ikintu ahita akora ni hano bacuruza amasume n'ibitenge nicyo kintu akora nicyo kivuga abati yo niba ucuruza ibitenge ambara yego hisha ararwanya intambara mwana we noneho uyu iyo nsanze ku muhanda byambayeho aravuga ati nta mwanda njye umukameramani mwiza reka muhamada nta mwamuri umukameramani ufite renzo igaragara ashobora kuzuminga ibiri kure ati se bigenzo ati mbonye inkuru kitibikamo yasamba ku muhanda imbere zamucatse yabuza yo kwishyura ngukura ikinga ngugufana what is this tureke ibintu bikomeze abantu mwahuye n'abafana mutarabona abakunzi imihanda ndacyari kwa amashumba benshi bafunguye uducana bagitunga ijisho hose yirirwa mu mibanda no mu misozi abandi igize abasesenguzi abafite abasesengura babikemu n'abandi kuvuga ijambo abafite utuntu tw'utu episode noneho biyeguje ngo ubuhanuzi bwa mu gitondo ngo iri joro ngo musenge cyane ngo ubuhanuzi bw'ukwezi kwa mbere ubuhanuzi bw'ukwezi kwa kabiri ngo ubuhanuzi bw'abanyarwanda ngo n'abaru imana mwayigize ikintu cy'ikiraro bayigize radiyo bafungura birirwa baturuna Kiss FM na Radio Rwanda na Runoza imana iravuga guzwa ni njeshwa nka ngo abarundi mwese ati mutabara tuyu mwaka ati ibihumbi 2023 abanyarwanda ati mushaka imitaka ati amaraso twebwe amaraso yamenetse hano arahagije ntandi dukeneye turi muri leta y'ubumwe yahuje abantu bakiyunga abatari gusangira bagasangira haleluya amen abatagendanaga bakagendana we don't need that kind of prophecy andi bikosaje ubundi umuhanuzi imana yeretse ibyago ku gihugu kwifata akwiye kugenda imana yajyaga igambira ikavuga ati Isiraheli Tibos Moise umva bagutumye genda ubambire ngo ndabarimbura bose nta numwe nsigaje umfasha iyo shafati bimubayeho yakoze iki mvase mubwire imana ifata icyemezo kuko cyo kurimbura abantu nkuko yagambirira da ku banyarwanda ati musenge wenda ati birakomeye 2023 hari intambara mu mugambi w'Imana byari biteretse yo koko turishoboye yego nta kibazo ko ntabwo ari cyo cyifuzo cy'umukuru cy'Imana cyuko abanyarwanda bongera Amerika yamenetse aha ese ubundi ko Imana yanabikweretse yakubwiye kujya kubivuga umfasa kantu umva umuhanuzi mwiza ubu nukuye kumenya niba Imana inyeretse ibyago ku gihugu ndakora iki umvaze hagira chance akaba ari igishuri ibyo bintu abandi bose tawe babwiye ndakora iki ngo biteriya
ugeze kiyemera kabwira Imana ati noneho turabigenza utenge nawe ati se habaye iki muri iki gihugu ndabona ari dusigaye gusa wenyine abandi bari mu byobo bari Imana ati calm down my brother haracyari ibintu bibiri kigenda gacepeti bitarafukamira abayandi umva none icyo mvuga ko aba bantu bazana ubuhanuzi bwa buri kanya ngo bw'intambara mu Rwanda ngo musengere 2023 bakashyiraho n'ibibombe n'ibigrenade byinshi cyane sinanze kwimana kwigishuriye intambara erega wibuka ko Imana ibikugiriye icyizere cyo kwishurira ibintu itahishuriye abantu cyo ni cyambere none ko rero se kukumva neza niba ukubitanye niyo chance Imana ikabikubwira ibintu yanze kubwira abandi sha akaba ari we yinjije mu ntuzi mu mutima w'ingoma sha yego akaba ari we yinjije abo hantu none sha kuko ibyo Imana ikubwiye ubituzaniye nk'itangazo cyangwa ubituzaniye nk'ikifuzo yego Imana yabwiye Mose ati bwira Abisirayeli ndakwiye ndabarindwi ndabamasa ni icyemezo nafashe ndakuka Mose arayegera baraganira atumva dade ndemera kuvuga ndemera gukora ndemera kuri Imana iteye ubwoba none ejo bundi turi muri Egiputa turabyibuka wateje ibiceri n'ibihugu ko mwatanze ibimenyetso byinshi cyane Farawo ukamunangira umutima ukamusekerekana icyubahiro cyawe warangiza wamana ukambwira ati ni nambutse ubwoko bwawe cyane amatwi y'abanyamahanga byumva y'abanyegiputa ndetse n'Abisirayeli ubwabo none mufashe icyo cyemezo cyo kubarinda badakitse abazabyumva gutanga ryatangazo rivuga ngo nzabagezayo none ko badashyitseyo bizagenda utundi bazavuga kuri Imana y'ikigwari yivuguruza umva umuhanuzi mwiza shaka uri kuganira n'Imana agahita yigira inama we abantu bumvise ko uzafata Abisirayeli ukabambutsa inyanja itukura ukabambutsa ukabagenda ukabageza i Kanani nibumva ko abarimburiye mu ishyamba mu butayu bazavuga ko dusenga Imana y'injajwe ihindagurika nk'uruvu Imana tuzi ko ibintu ari byo ndabihindutse umuhanuzi mwiza ndagira ngo hangariza abantu iki kintu iyi dekararasiyo nubona umuhanuzi ashishikajwe no gutanga ubuhanuzi yuko mu Rwanda habaye intambara RIB izahita imukurikirana zaba ari mu banzi b'igihugu umva kakana ntabwo dushaka iyo misara urakongereho hari umunyarwanda uze ngo gahanga wishwe n'iki n'akarimi kawe hari ibyo abantu bazashyuha ngo ninda n'akinekari akarimi kabageze ibyo byabiri nakubwiye ngo hari ibintu bitatu biduhitana uri bakomeze tu RIB uvuze neza nukuri umuhanuzi uza kuri YouTube kudekarara intambara n'ibintu abanyarwanda twahuye nabyo niba Imana iguhishuriye intambara isengera uciki bwira Imana ati Mana amarira n'agahinda abanyarwanda twababaye biraduhagije shaka ikindi kintu basi watugerageresha nta ntambara dushaka ukore dekararasiyo umere nka Mose ukuntu yagiriye Imana inama zo kutarimbura Abisirayeli ubwira Imana ati Mana nukuri umukiranutsi umwe muri sosiyete ashobora gutuma Imana ihindura imigambi yayo kuko yaje imubaza no kuganira ati nta muntu umwe mwambonera sindimbura ubwoko umwe gusa none Imana igwisemo nk'umwe ijyanye mu bwiru bwayo kureba imigambi ya Satani ku buzima bw'abantu kuko hari imigambi ya Satani duhishurirwa n'ijuru kugira ngo tuyisendere kurwo none wowe uraje kuri YouTube urigaragaje n'amakote n'amakaruvate musenge cyane nukuri nta numwe uzarokoka nta gufa rizasigara kurindi amaraso menshi arongera amenetse toka ayamenetse arahari Imana nibigwaye chance yo kwinjiza mu bwiru bwayo ikakwereka ibyago ku gihugu kneel down and pray for the country
pfukama aho uhamagara abanyamasengesho ibyo none uvuga ati mana yanjye dore ibintu Imana inyeretse igihugu cyacu muri 2023 Satani ashaka ko twongera kumena amaraso mwurire ya misozi mutajyanye n'amakamera muboroge mutake muhamagara abagore bazi kuririra igihugu bavuga ati Imana ibyabaye byari bihagije wikongera kutubabaza nimba harimo n'abantu bakiraniwe bikorere kubwo gukiranuka kwacu batatu iki gihugu gihamahoro naho umuntu Imana amubwira ibintu biri ku gihugu akaza ari fiyeri yo kubitangaza n'ubusukwana ese ikamubwira mwabagabo ni no kwanga igihugu iyo Imana ibabwiye ibibi ku bagore banyu n'abagabo no ku bana babo mwiza kuri kamera cyangwa mwihuta kujya gusenga abantu batabizi niba wihutira ibyawe kutabijyana kuri kamera ukajya kubisengera kuko ushaka gufata ubwire bw'Imana yaguhaye urananirwe gusenga ukazana biracitse no kumuhamagara abantu no ku muntu runaka Imana imwiye bikema agiye kugira niko yakubwiye pastor bigeze turuka mu majyepfo aza kundeba umuhanuzi ndamukeye ati biteze tini sawa tibikema tuburanda kwemera rwose ibiganiro ukora ati cyaka kumamiko hadaza bimeze uti tina Imana irumye kuri apotre yego siko nanjye se tuwaretse kuguza na Daniel ari kuguha mikoro no kuguhuza na Daniel umusange mu biro ukamubwira ubwo butumwa umushyire message ye nkora iki cyoya mamikoro Dimana mikoro hano ni yanyumva aba bandi baza kuri YouTube ngo dutumwe kuri perezida village rugero ko turabanye dutumwe kuri ADP wasabye appointment mu rugwiro kare umunyamabanga byiza cyangwa ministeri hariya Kacyiru kujya muri ministeri ukajya muri president Imana gutumye muri ADP warete ibintu byamuzembitse timubanze mu bingenzure niba ari ubutumwa bwa sayoni wagira protocole nziza ari naho perezida ajyaga yakira nyangura bizwi kandi yabivuga ati narabakiriye baransanze agenzura ibintu n'ibiki yagiye avuga ku bantu bigiye bitandukanye rabizi ugize chance Imana gutumye kuri Daniel kwicaranye none urashaka kunyura kuri bikemo kuri message ko yari ya Daniel igiye kubi abantu agiye kubyumva gute umuntu uri muri Amerika bitareba agiye kumva ibyo bintu gute muri uyu muntu ndajya gusanga ari abantu dufitemo n'injiji dufitemo n'injiji tuvuga ibintu nyagasani dufitemo injiji dufite abantu b'Imana n'ukuri Imana inavugisha se ujya muri kwa ibyo uvuga ni Imana inavugisha ariko ntibamenye gukora protocole y'ibiryo by'Imana bagafata biravuga ntugafate ibiryo by'abana b'Imana ngo mu bizijugunye ubivuze mu Kinyarwanda cyose ntugafate ibyo kurya by'abana b'Imana ngo mu bisiga mu bizijugunye kwibintu Imana yaguhaye yagize uti yaguhaye byari bigenewe abana b'Imana bajya kwigaburo bajya kwigaburosha bitunganije bigejeje none ufashe n'ibitarebereye fashe n'abantu atari nabwo bari mu buzima butari ubw'Imana imitima yabo iri kure y'Imana ugiye gutuma bafata ibiryo by'abana b'Imana abana bakinaga bivuga ngo bigomba guhinduka yego singe baba yego ariko ibyo bigomba kugira guhinduka kiriya bigomba kugira gute guhinduka turacyari kuri cya kibazo impaka amatiki inzangano ubugome kugambanana n'ubwesikuro bigaragara kubiyita abakozi b'Imana kuri social media biva tukiri gushaka kandi tugeze kure tubona igisubizo yego turi kukibona Pawulo bivuga neza cyane ko mumenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibirushya bazaba bakunda impiya badakunda nababo birarira bikakaza batanumvira dore akantu gakomeye rero ariko dufatiraho conclusion kuri iyi ngingo kugira ngo tujye ku yindi ngingo ya kabiri ngo bazaba bambaye
ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. yego Yego bwiru. bahakana imbaraga zako. Maze rero nkakunda comment ngewe buranda nzisoma neza cyane kwambara ishusho yo kwera ariko hakana uko kwera. Donc umuntu uri hanze baretse se mbivuga neza. Petero baramucakiye bari gushaka abantu bagendanye na Yesu bana baye igihe Yesu aragiye kubanga kwa Petero barugaho ati tukubaza Yesu si mwene wanyu ndata kuri murasa ati yewe n'ukuntu uvuga ateka ndibyo uvuga simbe munavuga kimwe mujya gute muvuga kimwe ishusho yo kwera imuriho. yego imuriho nta naho yayikwepera ariko imbaraga zo kwera ntazo arazibuze kandi nimba ari ikintu dufitemo chance nukuntu isi yatubona dusa n'Imana yego dusa na Kristo yego koko tugahamya ibyo bintu tukabana proud ku buryo aho batugejeje bakavuga ngo hano urahagwa nuvuga ko Yesu muziranye ukavuga ngo ahubwo singwa hano gusa nimba mufite nandi nagwa habikurusha aho kujya mu myakana bariho mu njyana nabo bakristo bahora bakenewe. yego Pawulo ati simuzi twigeze tunasangira cyati uwo mugabo muvuga ntawe nzi kuvuga nkawe erega ndagira nibutsa abantu kuba warahindutse ukaba mu Kristo umunsi umwe gusa hari akarangi wasigaranye agaki akarangi ukorera ibyaha mu murimo ariko hari ukuntu society kwega exagera. Umuririmbyi wacu umucuranzi wacu yego ufite amafuta ukora bo batazi this cyangwa batangiye kuvumbura kwikonegita kuri Yesu Kristo icyumweru kimwe uzwa ngo ndamwemeye nk'umwami n'umukiza ugakora declaration muri society ukabitangaza ufite akarangi ke utazakwepa. yego uko byagenda kose Petero yari afite akarangi ka Yesu yari afite ADN ya Yesu yavugaga nka Yesu kubera ko batindanye agahe bamaranye karamaze biragoye kumva yihakana Yesu kandi bavuga nka wanasa nawe. Please basi nimubere masa ku karangi ka Yesu mufite kuko gusa n'abandi bantu byo ntibivamo mwamaze gusa na Kristo ubwo ni mwambara imbaraga zo kutihakana imbaraga zo kwera kwa Kristo musa nawe. Ikindi iri rangi mufite rya Kristo ribaheshe kugira umwifato n'amakenga byo gutuma abashaka kwinjira mu muryango badasubirayo. Kabiri, niba mwebwe mutigiriye impuhwe n'imbabazi njya nsoma commentaire ngaseka singarutse. Niba mwebwe mutigiriye impuhwe n'imbabazi nimugirire impuhwe n'imbabazi abana banyu babakomokaho ababyeyi bababyaye. Uzi kugira ngo uhagarare hari bavuga ngo dore wa mubyeyi wabyaye cya kigabo cy'ikigoryi Dani. Uzi kugira ngo abana bavuge ngo dore ba bana bacyaga icucu bikemu. Abo bana wabagiriye impuhwe ntibabe victims n'ibintu uri kuvugira ku karubanda. Twibuke ko tugaruke twebwe tugutunga mikoro ninda tunabikora hari n'igihe dufite icyo dushaka tuzi ko nibyo turi gukora wowe ntacyo bikuriho ariko ntitwitaye kuri riske zawe tugucuruza tuvuga ngo iyi nkuru iki gipasiteri kini ikimara kiraduha ibigambo kivuga abantu barabikunda se bari kabana bacorare bariye nakubwiye ngo turakomuruse dukomenengase reka tugishyire kuri kamera tukibaze ibya pastor mu ko nagiye kurongorwa inshuro nyinshi umugabo wa gatatu kangahe kibiduze kibivuge giseba abana bo barahari na gato ku buryo umuhaye n'inkuru yuko afashe umudamu wa yambaye gusuka mu ifoto yabikora. Wa mugabo we wa mugore uza kwemerera umunyamakuru wese ko agubwira ibyo ntashaka. Ese wabanje ukareba ko umunyamakuru hari ubuzima bwe bwihariye bw'ibanga ashyira kuri social media? Wari wabubona
ese ubu twe turishyashya oya twebwe tutabizana ibyanyu tukabibaka mukabiduha ntiturishyashya we urumva ibyacu tubigumanira ibogise ibyanyu tubibaka ute mukabiduha erega mwitoze no kujya mutwimira mwabikoze none ntabwo tuzongera kuba umutumirwa wacu banza turi gusezera yote ntaca nubundi bari basa nubundi ntibari basanzwe banabireba cyane ibyacu wenda ngo turagira n'ibibazo ntabwo bagukunda ukuri ntabwo abantu ntabwo bagukunda rero waza utaza turihagije tuzavuga reka tubagira inama abanyamakuru basi nimwitoze kugira ubwoko bw'inkuru muto muri twima turabashuka mufunga iminwa yanyu turabaryoshya twinejeneralisha mu kimbo ubu twabaye turi kuvugira itangazamakuru ongeraho n'akandi kantu 100 naguha nkaguteza igisebo cy'imyaka 10 ku buzima bwawe 100 urabirya icyumweru kimwe cyangwa umunsi umwe uzunguka iki wa mugore we wa mupapa we wa musore we wa mukobwa we uzunguka iki inkuru yose si inkuru n'inkuru yose si ngombwa kwijya ku karubanda kuki mutajya kuvuga uko muryamana n'abagore banyu n'abagabo banyu kuki ibyo mubibika uratuzanira ibintu byabereye mu gitanda guti hari umwana utarashaka hari umwana w'imyaka 8 itangazamakuru ryabaye igikoresho cyiza cyo kwamamaza ubusambanyi kuza kuvuga ko umugabo akurongora neza umwana aragira amatsiko ati barongora ibyo bintu ni ibiki hari ibintu kwiye kujya mu kagoroba k'ababyeyi n'akabapapa n'abasore ntibinage no kuri YouTube idakwiye kuza kuri uyu musozi urebwa n'ibyiciro byose bitandukanye kuko hari n'ijye mu rusengero wasari gusonga ngo uyu munsi dufite inyigisho z'abashakanye z'abagize ute goshakanye kuki baduheza tutarashaka nuko bitatu dufite inyigisho ibintu bitatu rero bizana ute hano gute mw'abantu mwe niba mutikunze mwebwe ubwanyu wa mugore wa mukobwa ubaha mama wawe yubaha guhinduka kabiri rero dusoza dufite abantu niza ya telefone ngiye rwose dufite abantu k'uyu musozi yego baza bagatanga ubuhamya twaribi nari umugore mubi usambana ati mumbona rongoye n'abagabo 50 bakantu kambabaza se ukabona umwana w'umukobwa ashaka utarashaka ari kuri televiziyo ari gukora declaration ivuga narongoye n'abagabo 200 kumbi hari rutipare waramukunze wari waramaze kubenguka sha ubwiza bwe n'ikimero cye n'ukuntu abona ari uwo mu rusengero Imana wanagize none amuzaniye amakuru adakeneye atagize ute adakeneye haryo ubwo uzajya kwiyangaja uzumva ko rongo n'abagabo 50 azahita avuga ati Imana urugamba ushimwe ko urumuye kujya guhangana n'umuntu wahuye n'abagabo 50 ndumwe ati Imana niba ushaka ko muzana umvunje mwabagabishana rega sabajya bankunda nukuri ibintu by'uko arongo n'abagabo 50 uhari kubanyuka zabivugira mu rugo ariko mu rugo se bari kujya kubibwira nde mu rugo naho ntushinzwe kubivuga urubanzo byara abantu batatu no mu rugo umugabo batari ko hari ibintu ntakubwiye ariko bwarabimubwirira iki ninde ubigutuma nimba wariherera ukabwira Imana ati Imana I'm no longer a slave of sin yes narahindutse urabizi sindiri batayibyaha kuva nihana ubusambanyi sindabusubiramo nyubakira hari ubwoko bw'ubuhamya batavugira kuri hari ibintu utavugira kuri uretse na kamera ugendera kuri pressure y'umunyamakuru hari umukobwa aragushakamo inkuru zimucuruzi zidasanzwe ku buzima bwawe akwicira ubuzima bwawe ubwo se n'upfugumiwe ukarinda ugira imyaka 100 utarongowe uzajya kuvuga ngo Mana nk'umugabo ari wowe wabuze ubwenge waratanze ubuhamya nk'abo cyane kuri ndagira inama ariko bike wajya kurongora oya tureke kuvuga ubuhamya bwabo bwose babigabanye abanyamakuru barabashuka babashakamo inkuru kandi inkuru kuri mwe ni ibyababayeho bidasanzwe kuko icyubaka n'ikizima ntabwo bazakigukenera
shira ubuzima bwawe n'abana hari pastor mperutse kubaza kunda kujya kuri YouTube tukanahangana n'abandi ba pastor bazaza ko pastor twiganire nk'abajama tumicyaye ibiganiro utambutsa kuri ku YouTube ubu ri proud ko nyuma y'imyaka 25 30 y'uno uzicara muri saro ukajya bitaramiraho ego mu gatarama muri saro mukabifungura ngo ako kantu yumva karamushotse yabuze kurambwiye ngo kireka imana ngo impaye telekomande akaba ari byo najya nihutisha niba uhagarara kuri televiziyo ukavuga ibintu nukureka utazasubiramo kino kiganiro ndi gukora n'imyaka myinshi yose kingarurire mbisi aruruyenze tukikomeze tukireba irebane n'abana ndi proud ibintu nibyo niba uhagarara kuri kamera ukavuga ibintu utarepeta waji hari umuntu uherutse kumpamagara ati Dani uzi atufite umuntu muzi no kuvuga n'umusesenguzi mwiza turashaka uvuge kuri Pastor Mutesi what naramubwiye nti umbwiye ndamubwira none birungura iki ubwami no bo aba ari business Pastor Mutesi ashaka ko muvugaho akaba yansigira nk'ibihumbi 5 by'idolari nabikora nk'akazi ariko kumuvugaho gusa ariko nabwo bitewe nuko bamuvuga abusa kubwiye ngo biterwa n'icyo ngiye kandi impamvu y'ikiganiro nimba ari kumwamamaza ko ari umwambara neza kujya mu uvuga amagambo y'ubwenge yego nkamwamamaza ko ari umuvuga amagambo y'ubwenge nkavuga ati vuga kuri Gahongayire ko ari umuririmbyi umeze uko ugize gute bajyaga banyandikira message mu message ngo nanjye ngo nimvuge ngo runaka ngo bamituro ayo maturo aragato aragatsindwa ntakorere ntabwo ngewe mfite ibi turi kuvuga nuko ari ibyungura ubwami mugomba kuba seriye na serious sondera social media kubera ko abantu benshi bazigezeho impamba y'urugendo bakubitanye nayo tumitakaza batakaza intego y'urugendo cya kabiri ego abashumba bo kuri YouTube you have to differentiate social media pastors and church pastors bafite ukuntu basa n'abatandukanye nubwo atari bose ibyo kintu uvuga ariko aba pasteri bamwe na bamwe bo kuri YouTube nibyo pe batandukanye n'abandi bibereye mu cyaro bakivuga ubutumwa bagenda ku magare bameze ukuru nyine nisebye zidaza rero social media nyine nicyo kintu kizadukoreye yadufashe kumenya abo bari bo kera none byarahishutse ariko izi YouTube twishimira social media abantu benshi bazitakarijeho ubugingo ku buryo bukomeye n'icyubahiro baje hano bakubitana n'ituro ry'abadiaspora bakubitana n'utuntu tw'uturonke tumeze ukuntu asigaye asengera umuntu yakira ubwo ngubwo ndakabwira ndati hari umuntu nabonye none usengera abantu bagakira ibanza ushyire 500 bakubitana n'utuntu tutwa avantage basanze kuri social media bituma intego bari bafite bayideviye barangazwa n'impambo y'urugendo ituma batakaza intego y'urugendo urumva icyo kintu cyabayeho kirakomeye nibigeze bamenya cyangwa babasha kugikontorora none Dani washimye ko tubivuzeho aba bantu bo izi mbobo zo mu rusengero turazigira nko kabyara turi kumbwira ku munzuro mwiza ku musozo mwiza dufite abantu bahinduye iseta bakoreragaho ariko batahindutse aba bantu bari mu ngeri nyinshi n'abaririmbyi n'abacuranzi n'abahanuzi n'abapasteri n'abavuga butumwa n'abatanga buhamya iki kintu abantu bakwiriye kukimenya neza gifite uburyo bubiri ngiye kubivugamo gifite uruhare rubi mu rusengero ku bantu b'Imana gukumira bakizwa aba bantu bameze gutya ahera akigera ku rusengero bakimuha uruhimbi iminota 40 agatangira avuga uburyo avuye ibweza mu ijwiri yambara ikariso y'umugore akagera sinabibi akaza akabivuga akageza ubwo yageze mu Kigali akabivuga ko ariko ahantu mpitangirira ikibazo arinda soza avuga ko yambaye ikariso y'umugore akarinda soza avuga ko ari kujya i Burayi atabwiye abantu Kristo umurimo Kristo yakoze atabwiye abantu Kristo umurimo icyo Kristo yakoze ku musara
noneho abantu bakaza mu nyungu zo kwakira natwe tuzaba aba ubwo uyu yamugiriye ibi tuzaba abantu bakaza ku mana ya Daniel wabonye ibi wamuvanye he warabonye muri ibi nibi ntamenye Kristo uhesha ubugingo icyo ashaka iki ni kimwe yego umuntu araje ati ngewe nari mayibobo dore nakoreye uburobo hano hose kagenda hatunga urutoki nanywa agakore nanywaga ibintu bimeze uteti ngewe ati nagutera urutoki ahantu ugahita upfa ati nakoze ubusambanyi mbega nyine ubuzima bw'umwana wo ku muhanda gutanga ubuhamya bw'ibyo bintu si bibi yego ndetse abantu ko atari bibi yego kuko umwana ushobora kuza akareba ukuntu wari imbobo none ukaba wavuyemo bishop pasiteri umuvugabutumwa ukaba wambara ikote ugenda mu modoka nziza umwana uri kubireba no kure ukamubera icyitegererezo cyo guhinduka kandi Imana arakoze kubahindura yego ikibazo nibaza ko baretse kuba imbobo za Kimihurura mu biraro aho baryamaga none ibyo bari gukorera mu rusengero ko ahubwo biruta ibyo bakoreraga mu buzima bita ko bavuye bivuga ngo ntibakiri imbobo zo mu muhanda ahubwo babaye imbobo zo mu rusengero babaye abana bo ku muhanda bo mu rusengero nimba abana bo ku muhanda nimba abana bo mu rusengero nimba abana bo mu kiliziya Kristo ikintu dukeneyeho gikomeye nuko duhinduka tukanahindukira tugasa na Kristo mu mvugo no mu ngiro uturebye wese bakamugira nka Paulo nka Petero uwa wamugabo ukuvuga no kuteye no kugaragara no kubikoruta ugahinduka ugasa na Kristo mu mvugo no mu ngiro bitari ibyo abantu barabaho mu buzima bw'ikigare kabiri baraza kuba ibyapa biyobora abandi batazavaho gatatu baraza guhinduka nyine abantu ibitugu by'abapfapfa Yesu ahagarara abwiriza ubutumwa bwiza abo babwiriza bazabona ubugingo ariko bo ntibabubone yego iyo batagikozwe nuko twasoza tuvuga nanone twongere dusoze kuri aka kantu ngiye kukubwira mugenerwa bikorwa turi kubwira ibi abareba ibiganiro ubumva ibi biganiro wowe wakomeretse irinde kongera gukomereka kabiri menya uyu muntu ngo mbese ni umuntu uri kuvuga Yesu ariko atamurimo menya kumugenzura menya kureba ibije byose we byakira kabiri wifata ubuzima bwawe ngo buzane kuri social media bugira ibanga buceceke ibyivuzwe byose siko biza hano kandi uzanabibona aho bazagukeneraho inkuru ifatika ishakwa ariko nyuma ku icyo bari bakubonyeho bakakujugunya kuko nta kindi kintu bakigushakaho twerekanye nuko ngo televiziyo zirekana uburyo Satani yakandamije ubuzima bwawe ariko umunsi uzatwarwa n'Imana ntago bazaza gufata iyo nkuru banyamakuru bagenzi bacu utangazamakuru w'umuntu washinze YouTube ushaka kugira ngo izifashe imitima y'abantu wihindura intego niba warahinduye intego garuka ku isoko kandi ni wa mugabo wa mugore we vuga ibivuga ubwami vuga ibyubaka uko utashimishwa nuko urugo rwawe barushyira ku karubanda nawe wishimishwa nuko wajya gushyira abandi ku karubanda icyo utakorerwa icyo utakwifuza gukorerwa ntukagikorera abandi ubutaha ndashaka ko tuzavuga topic bike nanyi vuga abantu bayumve umwuka w'ubupfu muri mu bashumba ubutaha nakantu twabitsemo murakoze cyane rero nshuti mwari mukurikiye iki kiganiro cyari cyo gutambuka kuri Evangelism Madu ndetse no Impumuro TV hari nandi bashobora kuzakibona yego ubutumwa bwiza burimo yego dushaka ko bugera kure rero Imana ibaho umugisha turabashimiye kandi katuvuge ngo Yesu ntamaze arazisi nazo ziramumenye iyo zumvishijwe iryo ziramumenya nawe yumvishijwe iryazo arazimenya intego nyamukuru y'ikiganiro cyacu no guhugura yego turifuza ko no gutesha
ibitameze neza byahinduka twese tukabaragwa ubwami bw'Imana ni ukuri niyo ntego ntawe dukandamije ntawe twifatiye ku gahanga tuvuze ibyo tujya tubona n'amaso yacu kandi tuvuze iby'Imana yadutumye kubwira abantu b'Imana rero Dani ndagushimiye nawe ndagushimiye cyane Beckham n'ubutaha tuzongere yego turi kumwe yego kandi niga ko Imana ihumugisha abantu bakoze kino kiganiro yego kandi natwe turaza kugabana ku mugisha w'Imana niko kuri rero hari umuntu ushobora kwifuza kukuvugisha tujya ngo tumuhe adresse uko ashobora gukenera kutandika muri comment ko bati ndashaka kuvugisha Dani yego nkoresha 82878770 nta kibazo Imana ibahumugisha namwe Imana ibahumugisha 07869666 nimero mwamuzibona aho ngo kuri screen igitekerezo cyagura ubwami bw'Imana kuduhugura mu buryo butandukanye yego kuduha inama kubyo tuganiriye uhawe karibu rwose kuza inbox tukaganira nta kibazo Yesu abumugisha dushimiye nabadufashije bose na cameraman abakameramani babayano kugira ngo ikiganiro gitambuke amajwi n'amashusho meza mureba hari abagabo babiri babigizemo uruhare harimo Janvier namwe Imana babumugisha kandi mukeneye amashusho meza nkaya tujye tuvuga ibyiza mukeneye abantu bafatira ibiganiro amashusho meza ubukwe ibiki byose bashobora kubafasha kubaha ibyiza yego Yesu abumugisha cyane turabakunda n'ubundi ugiye gusoza gusengera Imana turacyakuvuga kuko ari wowe wo kuvugwa gusa uri hejuru y'amazina y'ibihangange amazina y'abantu bose babyarwa n'umugore arangirira tugeze mu butaka iyo twakoze amafuti n'ibibi amazina yacu ararangira ama eta akayakuzaho ariko weho Kristo ni izina risumba andi mazina ni izina ridacuya uri izina risumba amazina hejuru yayo nta rindi rijyaho ntabwo utorwa ntugira manda ntugibwa mu matwi ntugira ubujajwa Haleluya uri Imana ikomeye uhambaye kuruta ibiriho byose n'ibizabaho nta muntu n'umwe wari ufite ubushobozi bwo gutanga ubuzima ariko urangije uduha ubuzima muri kowe uratumenera igorogota hatwambika umwambaro w'icyubahiro twavugaga ibiri mu bwami bwawe amen aka kanya nsengeye abantu bababaye nsengeye abantu bagiriye ibibazo kuri social media hari abantu bakomerekeye aha hantu hari abanyamakuru bakomerekeje hari abantu bakomerekejwe n'abashumba n'abavuga butumwa batandakaye hari n'abanyamakuru bakomerekejwe n'abo batumira aba bantu bose ubomore ariko nanone tanga ubwenge bwo kumenya ibyikwiriye kuvugirwa hano n'ibidakwiriye kuvugirwa hano kandi Mana fasha intama zawe fasha abantu bawe be kurorongotanira hano inda waduhaye ye kutuganza ahubwo tuyiganze ururimi waduhaye turuhe ibyo rugomba kuvuga kugira ngo ibyicubahiro cyawe cyose gikomeze kuba iki kiganiro kizabere umugisha n'umucyo w'abantu bose bazacyumva kuri channel iyo ariyo yose izagikoresha abantu bazunguke kandi nsabiye umugisha umuntu wese uzaza kukuvuga neza akavuga ibyururutse imitima mu bantu nitwe duhagurutse ariko n'abandi baraje n'abandi bazaza tugushimiye twizeye ko uri umwami uhoraho ibihe byose mu izina rya Yesu amen. God bless you. Thank you too.